Yakobo igice cya mbere umurongo wa 2 kugeza ku wa 4 haravuga bene data mwemere ko ari by'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo nibibagerageza bitari bimwe mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu utera kwihangana ariko mureke kwihangana gusohoze umurimo wako mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Ariko iryo jambo risobanura mureke kwihangana gusohoza imirimo yako yego mubone gutungana ariko mushyitse mureke kwihangana gusohoza imirimo yako. Ese habaye hatabayeho ikigeragezo habaho kwihangana waba wihanganira se ambiyase siri hanganirwa ko rugo cerebral ikigeragezo no kwihangana biramfashije mureke kwihangana gusohoza imirimo yako rimeze nka rya jambo Yohana Yesu yabwiye Yohana agiye kumubatiza aravuga ngo bikore dusohoze gukiranuka kose dusohoze byose hasa reka kwihangana gukora umurimo wa nukuvuga ngo ngira ibigeragezo ariko ndeke kwihangana kubeho wowe ureke kwihangana kubeho nawe ikigeretse aho kwihangana ntabwo ari iby'umuntu umwe si n'iby'abantu bamwe ahubwo ni iby'abantu benshi kuko hano Bibiliya yavuze ngo bene data ni abantu benshi sijye nawe gusa hari n'abandi nimutungurwa n'ibibagerageza by'uburyo butari bumwe mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. None se mushatse kuvuga ko umuntu kwizera n'umuntu adahuye n'ibigeragezo ntabwo kwizera kwe kwa oya hano si ibintu nabyukanye mu mahoro profete si ibintu nabyukanye ko giye ndi bugerageze nguwe gitumo no kugerageza mbyaye umwana wanjye arapfa nguwe gitumo shatse umugore arananiye nguwe gitumo kuko dufiyansanya ntitwabwiranye ko tuzananirana yaricira hani kubite nzakujyana ku kivu nzaguhisa make mbese ibintu byose nibyo mwavuze ariko kugutuka no kukugira kwa kundi sibyo mwavuganye nguwe gitumo yego nishyuye minerivare ku ishuri umwana agiye kwiga agarutse ati nkonda yikubita hasi agarutse arwaye indwara atajyanye ku ishuri yanduye nguwe gitumo. Asumuta wowe urabivuga hiki yego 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 kandi Bibiliya itubwira ngo ibigeragezo ni rusange ku bantu ariko hari ushobora gupfusha hari ushobora kurwaza umwana hari ushobora kubura amafaranga hari uwo bayiba hari ukora ibintu mabi ni ibigeragezo ariko ni ukuvuga ngo aho bitandukanye ni uburemere n'ikigeragezo kihe kikugeze cyangwa se ni uburyo wowe ubasha kucyakira ariko uburyo nabyo biterwa n'icyo ari cyo urugero gupfusha umwana n'umwana kuba yavuye ku ishuri arwaye biratandukanye arwaye ufite ibyiringiro ko ari bukire akaguma ari muto ariko wapfuye wenda ushobora nyine washobora kuzuka ariko uvuga uti ndavuga ni ukuvuga ngo gusonza
baguhaye ibiryo ujye gusoma bitandukanye n'uko umuntu ari mu bitaro wawe arembye ameze nabi bivuze rero ngo uburyo ubyakiramo yego biterwa nawe ariko bigaterwa nanone n'ikigeragezo kihe cyangwa gifite uburemere ki kugira ngo nyine uburyo kikugezeho. yego aha twakomeje kwibutsa abakunzi ba radiyo inkoramutima yuko turi ku 107.1 FM kandi tukaba turi kuvuga uburyo umukristo yakwitwara mu kigeragezo. Igihe umukristo ahuye n'ikigeragezo yabyitwaramo ate mama Aurore? nibyo tugikomeza abakozi b'Imana bakomeje kugenda badusobanurira ariko hari ikintu ngira ngo badusobanurire neza ku bijyanye no kwishimira kuko hano muri mu Baroma hano mu Baroma mu bice 5 guhera ku murongo wa 3 haravuga ngo ariko si ibyo byonyine ngo ahubwo twishimira no mu makuba yacu kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza uko kunesha kugatera ibyiringiro bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Ahantu niho ngira ngo mudusobanurire ukuntu umuntu abyishimira n'ahandi muri Yakobo twasomye naho bavango ni ibyishimo umuntu akibaza ukuntu umuntu ashobora kwinjira muri ibyo bigeragezo noneho yishimye kandi mu by'ukuri urumva birashaririye birakakaye. Ndagira ngo profeta abanza tubwire ngiye kuvuga ijambo yenda ritaza korohera abanyarwanda rimwe na rimwe ariko baze kwihangana. Bino bigeragezo turi kuvuga biro buryo bubiri. Icyo Bibiliya handi iri kuvuga ntabwo iri kuvuga ibigeragezo byo buri byo kurya no kurwara no gupfa no kunanirwa umugore. Aha ngaha dusubire hahandi ni gute umukristo yakuba mu kigeragezo. Abayuda bageragezaga intumwa kugira ngo bihakane umwami Yesu. Sasa akavuga ngo mwishimire ko mugeragezwa kubw'ubutumwa bwiza. Mwishime nka Stefano watewe amabuye harire akavuga ngo ndareba ijuru. Ndareba mu kirere nkabona ijuru rikinguka. Aha niho Paul ari kuvuga mwishimire ko mugeragezwa kubw'ubutumwa bwiza. Paul yaravuze aravuga ngo mbese ngo niba nababazwa kubw'ibyaha byanjye ngo byamarira iki ngo ariko niba nababazwa kubw'ubutumwa bwiza ngo ndishime. Aha rero Paul ari kuvuga ni twishime kubw'ubutumwa bwiza. Muri iyi myaka rero hari udukubita ngo twavuze ubutumwa bwiza ubu ngubu ko bafunze amatorero ariko ngiye mpamya ko amatorero yacu kuyafunga bitaturutse no kuri covid gusa na mbere yaho bari bayafunze kandi bayafunze kuby'imyitwarire mibi yacu twebwe ntabwo ari uvuga butumwa ntabwo ari ugera mvuga ngo Yesu arakiza bakankubita no. Aha rero Paul ari kuvuga ndetse na Yakobo yavugaga neza ku bantu bavuga ubutumwa bwiza bwa Kristo bahamya umuzuko wa Kristo bagahamya kubaho kwa Kristo bagahamya ubwami bw'Imana muri Kristo. Aba niho Yesu nibo Paul ari kuvuga na Yakobo ndetse na Petro yarabivuze ngo twishimire imibabaro yacu muri Kristo. Ariko urusange gusonza Afrika ho ni ibyaha. Sibyo? Sibyo? Mu Rwanda intambara zarashize zijya muri Central Africa i Burundi Sudan ni ibigeragezo. Ibyo ni intambara. Inzara Ethiopia ni ibigeragezo. Ni rusange. Ibyo ni rusange. Ubaye unabyicuza waba udafite ikibazo. Ariko hano Bibiliya iri kuvuga dushaka kuranga umukristo nyawe yihanganira ibigeragezo ni cyagihe ababarizwa Kristo. Ni cyagihe ageragezwa Kristo. Ni cyagihe ahamya Yesu bagakubita. Yavuga umukozi Imana yavuga Yesu bagakubita. Mama ntuzavuga Yesu bagakubita. Aho niho sasa yishima. Kuko yishimira ko twakubitiwe ubutumwa bwiza. Imana igomba. Ariko aho ngaho hari ikibazo ngize tuvuge wenda ku bintu bijyanye n'imibereho. Niba umuntu afite uburyo yari gukora tuvuge wenda niba ari umuntu wari kujya kwiba akemera agasonza akavuga kubera Yesu namenye ntabwo ndi bujye kwiba sibyo. Ubwo ngubwo we ntabwo aba ageragejwe kubw'ubutumwa bwiza yakomeje kwizi yanze kuva kuri Yesu avuga ati mfite uburyo nagenda nkiba nkabaho. Ariko ntadusubize wajyaga kwiba ameze nk'uwajyaga gutukana no gusambana byose ni bimwe kubw'ubutumwa bwiza yamenya kabireka. Ubwo ntabwo ari ikigeragezo. ni ukwirinda ntabwo ari ikigeragezo. Agerageza kurwanya intambara. Bibiliya avuga ngo
imirimo ya kamere yicwe na mwuka wera. Rero ntabwo turiho kubw'umubiri, turiho kubw'umwuka. Rero igihe turiho kubw'umwuka, njyewe uraha si njye kandi ni Yesu uri muri njyewe. Nubwo Yesu ari muri njyewe, nta mpamvu nta n'ubwoba mfite, nta nubwo ndi butekereze kwiba. Niyo mpamvu Paul abivuga neza ngo wari mu munani ngo bari muri Kristo Yesu nta rubanza bacirwa. Ba bandi bavuga ubutumwa nabi bakavuga ngo ubuntu ngo bwakwiyeho amategeko. Ntabwo bwakwiyeho amategeko, ahubwo abari muri Kristo Yesu ntibatekereza kwiba, kuko imirimo ya kamere yarapfuye. Uretse no kumera gutyo profete, ibyahishuriwe Yohana baravuga ngo hahirwa abapfa. Hahirwa abapfa. Ashatse apfe ariko apfire mu mwami. Yapfire mu mwami. Aruhuka imiruho n'imihati. Ko ararushye, ntakeneye kwiba ariko inzara iramwica. Ariko aruhutse imiruho n'imihati. Ikindi muza kureba, hari ikintu twibeshye. Pascal nkakibeshya, mama Aurore profete na twebwe tukakibeshya gute. Gutinda mu rusengero no gutinda mu mirimo y'Imana ntibisobanura kuri uw'Imana. Ntibisobanura kuri umukristo. Attention, utazavuga rero ngo runaka bishatse kuvuga ngo abantu bari mu rusengero cyangwa bamwe bagaragara mu rusengero cyane ntabwo bisobanuye ko ari ab'Imana. Icyo ni mukivuga ijambo Imana. Mujye muri klasa, barimo umunani cyohera cyane, mujye muri klasa. Ntibisobanura ko ari umukristo. Ntabwo bisobanuye ko ari umukristo, kuko abanyarwanda bose n'ab'Imana, n'abagande n'ab'Imana. Ariko ntibisobanura ko watinze mu rusengero wabaye umukristo. Rero aha niyo mpamvu hari abantu bashobora kudutega amatwi bakavuga ngo twararenganye. Ntabwo gutinda mu rusengero no gukora ibikorwa by'Imana bisobanuye ubukristo. Rero hari uwavuga ngo sako jewe ngo maze iminsi n'imigenzo n'imihango y'amadini igakorwa tukabyubaha, yewe no gushyingirwa tugashyingirwa, no kubatizwa imibatizo dusabwa tukayibatizwa, ariko ntibisobanuye ko turi abakristo. Aha rero uvuga aba nabo rero bafite ikintu cyabo kibagenewe, ariko nabo kikitwa ikigeragezo nyamara bari mu ishusho ya Kristo. Reka nsome kansome mu Baroma igice cya 2. Noneho nsome nibura mere ku murongo wa mbere, ariko jewe ngendereye nk'umurongo wa 8 n'uwa 9. Haranditse nicyo gituma utagira icyo kwireguza wa muntu ucira abandi urubanza urwo ucira abandi urubanza uba witsindishirize, kuko wowe umucira urubanza ukora bimwe n'ibyo akora. Murongo wa 2. Ariko tuzi yuko iteka Imana izacira ku bakora bene ibyo ari iry'ukuri. Murongo wa 3. Weho muntu ucira urubanza abakora bene ibyo nawe ukabikora, mbese wibwira yuko uzakira iteka ry'Imana? Kandi usuzugura ubutumwa bwo kugira neza kwayo n'ubwo imbabazi zayo n'ubwo kwihangana kwayo, ntuzi yuko kugira neza kw'Imana ariko kutureherezaho kwihana? Ntuzi yuko kugira neza kw'Imana muri ibyo bintu byose mubamo ariko kutureherezaho kwihana? Ariko kuko ufite umutima unangiwe utihana, wirindirije umujinya uzaba ku munsi w'uburakari ubwo amateka y'ukuri y'Imana azahishura. Kuko Imana izitura umuntu wese bikwiriye ibyo yakoze. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora, izabitura ubugingo buhoraho. Ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice ntibumvire iby'ukuri, ahubwo bakumvira gukiranirwa, izabitura umujinya n'uburakari n'amakuba n'ibyago, nibyo izateza umuntu wese ukora ibyaha uhereye ku muyuda ukageza ku mugeni. Nakubaza, ese abahura n'ibyago n'ibigeragezo baba bari kwishyurwa cyangwa barimo Imana biri kubahora ibyo bakoze? Kurikira icyo Bibiliya ivuze. Banitwikira ibikorwa rusange by'ishusho Mana, ari babandi twavugaga mu kandi. Aba bantu rero kuko bitwikira ibi bikorwa barindiriye ibihano. Ni ukuvuga ngo bicare babizi ko bahindiriye byanze bikunze. Ariko ibi bihano byabo Bibiliya yabisobanuye, bo bazabyita ko bageragejwe. Hariho rero n'umuntu ugeragezwa ariko ari mu bihano. Mudusobanurire, nyine hari umuntu ugeragezwa harimo n'igihano. Wanze Imana iyi irimo iguhana kuko wibeshya agakiza, ugira ngo ni ikigeragezo ariko ni igihano. Barakoze cyane. Asumuta uri guseka nk'umuntu ushaka kugira ikantu uvugaho. Yego. Yego.
mama niba ari mama asumuta niba ari asumuta gusa turaza kuhagera turahavuga asumuta ngo mu kwishima barahagera baraza turahagera dusa n'abasoza kubisobanurira nyine kuko turasoza twishimye ntabwo basoza urakoze cyane tugikomeza hari ikintu evangeliste barakagira asorejeho kiva ku ikintu cy'igihano yego igihano reka turebe muri Samweli wa 2 ibice 12 guhera ku murongo wa 9 kugeza ku Samweli wa 2 ibice 12 yego guhera ku murongo wa 9 kugeza ku 12 haranditse ngo ni iki cyatumye usuzugura ijambo ry'Uwiteka ugahangara gukora ibyangwa nawe none wicishije Uriya w'umuheti inkota kandi ugacyura umugore we umugira uwawe kandi Uriya umwicisha inkota y'Abamoni nuko rero inkota ntabwo izava mu rugo rwawe iteka ryose kuko wansuzuguye ugacyura umugore wa Uriya w'umuheti ukamugira uwawe nuko Uwiteka avuze ati umva nzaguhagurukiriza ibyago bivuye mu rugo rwawe kandi nzatwara abagore bawe ureba mbahe umuturanyi wawe urumva rero twagarukiriza ahangaha sibyo ahangaha urumva ahandi Imana yari kubwira Dawidi noneho mumororere yego fataho ugaruka uyu muntu ntiyari umuntu w'Imana ibyo akoze ntabikoze mu kuri kwe Imana nimugambiriye uko yego hari ubwo se ahindukiye ngo abwire Imana ngo mbabarira byanze bikunze rero uyu muntu kuko abantu bamuzi azitwikira igikoti cyo kumarana igihe n'abantu yumva atasekwa n'abantu kubwo guhanwa n'Imana abyiyitirira ko Imana yamugerageje nyamara ari mu gihano murakoze ndomeye koko Imana zari kugerageza kandi irimo iguhana urabona Janti muri makeya ukita ikigerageza atari ikigerageza ahubwo ari igihano ari igihano ari buze ko dutandukanyiriza igihano n'ikigeragezo reka mpite mbitandukanya tutahagaruka yego n'ujya imageragere yego cyangwa hano hepfo kuri sitasiyo ya polisi na ntihari ufunze uvuga ko ageragejwe hari umuntu ufungiwe abandi yego nyiri gukora icyaha agaramye ari aho uyu muntu azize akarengane arafunze aranakatiye uyu muntu yagerageje ariko ufunzwe ku bw'icyaha cye nta kigeragezo arimo ararangiza igihano arakoze cyane Jantina niba navuga kuri uru rugero rwa Dawidi ahangaha Imana yabwiraga Dawidi urabona ukuntu byamugendekeye Uriya mwana yabyaranye n'umugore wa Uriya yageze naho umwana arwara araremba aranamusengera yanga gukira arapfa urumva ko ibyo evangeliste barakagira yavuga ko abantu bari bazi ko Dawidi ari umuntu w'Imana bari kubona arwaje umwana arembye bira byose bimubayeho umwana akanapfa bari kuvuga bati ni ibigeragezo ariko mu by'ukuri cyari igihano kugira ngo profeta agire icyo yongeraho rero navugaho gatoya kuri ku kigeragezo n'ibihano isezerano rya kera rigaragaza ibihano ariko isezerano rishya rigaragaza imbabazi isezerano rya kera rigaragaza abantu b'Imana ariko isezerano rishya rigaragaza abana b'Imana ab'Imana n'abana b'Imana niho dutandukanye isezerano rya kera rigaragaza igihano tiktak isezerano rishya rigaragaza umwenda utabutsemo kabiri rigaragaza imbabazi niho bitandukanye isezerano rya kera rigaragaza igihano guhanwa murabyumva Aburahamu Imana yamubwiye ngo kubera ko utarizize inyama urubyaro rwawe ruzajya mu bugararwa ruzajya mu bunyage imyaka 430 400 tuvuge bari imageragere nuva imageragere ni uzaba uvuye mu gihano Imana yaguhaye baje muri Egiputa baza guhanwa kubw'isezerano ry'Imana yabahaye kubwo kutubaha kwa Aburahamu basinziriye turujyanana Yesu amaze kuza rero noneho amaze kubambwa no gupfa no kuzuka no kugenda abo bantu bose bakora ibyaha bakakora ibyaha ntibahanwa muri uwo mwanya bazahanwa ku munsi w'imperuka kuko bafite imbabazi rero ntabwo ubu twebwe abantu bose bababaye mu isi bari mu gihano cya Adamu nuko ngo iyo umuntu ahuye n'ikigeragezo bari mu gihano
oya Oya. ikigeragezo musobanure gitandukanye. neza abadukurikira tandukanye ikigeragezo twagisobanuye kare Yego. ikigeragezo twagisobanuye Yes, musobanure noneho nari gusobanura igihano Mm, umukozi w'Imana yavugaga Yego. igihe isezerano rya kera rivuga ibihano yego. dawidi arongoye umugore wa Uriya Mm, imana iramuhana mm, ariko ubu dufite 80% Yego. barongora abagore b'abandi yego. kandi abana babo ntibapfa kandi nabo bakagumaho bariho ariko ku kandi munsi bakoze- w'imperuka Mhm. bazabazwa ibyo bakoze kuko haracyariho imbabazi Profete unibuke ko uretse gato ndangiza Mm, hari ibintu abantu ntumbwiye kumva abantu bavuga ngo ejo bundi bavuga ngo covid ni igihano cy'imana ngo musenge igihano cy'imana kiveho ntabwo ushobora guhindura ibyahanuwe yego. niba yohana yarabonaga ibi ngibi byarahanuwe Yego. akayibona mu byahishuwe 13 Yego. akayibona mu byahishuwe 7 Yego. daniyeli akayibona igice cya 9 Yego. ntawe ushobora guhindura Yego. imigendere y'ibyahanuwe by'imana Ntabwo ntabwo ari igihano rero Yego. ibyahanuwe by'imana Yego. bizasohoza imperuka yego. tujyanirana noneho umukristo rero tumutandukanye n'umuntu w'imana Aha. none se ndasoma yohana Prophet. ndetse gato Mm. ndasoma yohana Mm. 3 umurongo wa 3 Mm. yesu asubiza nikodemu Mm. aramubwiye ngo utabyawe n'amazi n'umwuka Mm. ntabasha kwinjira mu bwami bwiwe Yego. nikodemu yari umuntu w'imana Yego. yari umwigisha amategeko Mhm. mu banyamategeko 73 Mm. yari yaremerwaga Mm. yarize amategeko yose y'ibitabo cyatora n'ibindi bitabo byose Yego. yigaga Yego. ariko ntabwo yari umukristo Mm. kuba umukristo rero ni ukwakira yesu kabone n'ubwo uri umuntu w'imana Mm. kabone n'ubwo uri umwana wa pasiteri Mm. nawe ni ukwakira yesu Mm. kubw'ubutumwa bwiza wabwiwe utagendeye kuri se ngo ni umushumba ukakira yesu mu baroma 19 ukamwemera ukamwizera mu mutima ukabyatuza akanwa kawe Yego. ko ari umwami kandi yapfuye uhinduka umukristo Yego. urakizwa Yego. tugahinduka umukristo uyu muntu rero iyo akoze icyaha Yego. tubyumve hano Yego. sindwara amavunja ngo nuko nakoze icyaha Yego. oya ahubwo ku munsi w'urubanza Eh? urwana amavunja kubera igihano nibyo ni example naguhaga Eh. ntabwo ndi bukora icyaha ngora amavunja ngo nuko ari igihano Eh. oya Eh. ndaguma mbe nka wa wundi Eh. niyoroshe wa mwenda w'iki w'ubukristo ariko ntari we U- u- ariko ku u- munsi urwana w'imperuka Mm. nzabibazwa Mm. igihano rero dufite abantu b'abakristo ntabwo ari ibihano muri rusange tubona none ahangaha Mhm. ahubwo ibihano bizaba ku munsi w'imperuka Aha. none tugiye gutandukanya n'ibigeragezo rero No. twumve ko igihano ku bakristo Mm. utakibonesha amaso yego. yes yesu arababwira ngo baramubaza intumwa uyu mwana w'impumyi ni icyaha cye ni icyaha cy'iwabo yesu arababwira ngo nugira ngo imirimo y'imana igaragare hasa kuba ameze uku Mm. kuba nibwa umutwe kuba ndi sashika ndi umukristo ntabwo ari icyaha nakoze Mm. oya nta nubwo ari ishyano ryawe ntabwo ari ishyano ryawe Yeah. ahubwo tuzarwara Mm. kandi tuzapfa Mm. tuzajya twiyushya kuyu kandi abamama bazabyara bababaye ibyo ni ihame nta Ni cyabihindura igihano. nta cyabihindura ni isezerano ni isezerano rimeze nk'itegeko ni itegeko mvukanwa Yego. turi kujyanirana Eh. noneho rero ikigeragezo niho turi ku mukristo Mm. turi kujyanirana ikigeragezo turi ku mukristo Mm. nonaha ngutumye nkabubwira ngo genda ushake umukristo ubugaragazwa mu rwanda Eh. ntawe wabona Mm. kubera iki ibyo dufite tubisangiye n'abandi Mm. cyamunara ahitereza umupagani n'umukristo bakahitereza cyamunara Yego. inzu ntabwo ari ikigeragezo. ni rusange nicyo umukozi w'imana yavuga ni rusange mu bantu Mm. hasa dawidi hano ari guhanwa kubera umwenda ukingije ahera cyane turatabukamo kabiri Mm. ariko dawidi wa nonaha wasambanyije umugore w'abandi Mm. ategereje igihano ku munsi w'imperuka ariko jisite kuva uwo munsi yasambanye kugeza aho yakwihanira tutazi hari imbabazi za yesu bibiliya muri mu gitabo cya yohana 2 haravuga ngo bana banjye bato Mm. ntimugakore icyaha ngo icyakora nimukora icyaha mufite umurengezi kuri data wa twese Yes. ngo icyakora si uwacu twenyine ngo ahubwo n'uwo bari mu isi bose Yego. aho haba hakiri imbabazi rero Mm. hasa bivuga ngo abantu bose bari ku isi uyu munsi bafite ibibazo ntabwo ari igihano cy'imana ni ibigeragezo Ibigeragezo. biri rusange biri rusange ndagira ngo nibutse abakunzi ba radiyo inkoramutima ku 107 n'igice kimwe FM ko turi ku 107 n'igice kimwe FM tukaba turi kumwe n'abakozi b'Imana batandukanye harimo Prophet Akan ndetse na Evangeliste Barakagira Pascal nanjye Gentil ndetse tukaba rero turi kumwe mu kiganiro turi kuganira ku nsanganyamatsiko igira ngo iki Mama Aurore. insanganyamatsiko turi kuganiraho iravuga ngo umukristo akwiye kwitwara ate mu bigeragezo
twari dukomeje rero abakozi b'Imana bari bakomeje bagenda badusobanurira ku bijyanye n'ikigeragezo, iyindi mpamvu ishobora gutuma Imana yemera ko ibyo bigeragezo bitugeraho. reka mvugeho gatoya nivuga. nanjye ndahita nivuga. nawe uhita wivuga. navukiye mu itorero ry'Abadiventiste ku munsi wa karindwi. bivuga ngo niba ndi umunyamategeko ndi w'ijana ku niba ndi umunyedini ndi w'ijana kuri niba ndi umuyahudi w'idini ndi w'ijana kuri Abadiventiste ni abanyamategeko, ni n'abayahudi buzuye mu itegeko. urumva ntari we uriwe wuzuye nza kurwara cya kigeragezo, nza kurwara ndwara ndi umudiventiste, ndwara umutwe urambabaza. nyuma y'amasegonda nari mbaye pararize igice kimwe ndi mu kazi ka leta ndashaka kwihuta. sasa igihe najyaga kwivuza ahantu hose sashika rwa Faisal nagenda ibitaro no hanze njyayo babura uburwayi ndagaruka. ngarutse njya mu bapfumu, ndi umudiventiste njya mu bapfumu ariko w'umudive. w'umudive nyine ujya mu bapfumu ariko wemera ko Yesu akiza. wagiye ku mupfumu w'umudive nawe? oya njye ndi umudive we yari umudive ariko ngiye mu bapfumu kandi nemera ko Yesu agira akiza, ari umwami n'umukiza. ari umwami n'umukiza. ndi umukristo, ari umunyedini ufite ishusho ya gikristo ariko ntari umukristo. kino kigeragezo sasa kindiho kiri ku mukristo w'ukuri, murabyibuka? w'ukuri ubaha isabato kuwa gatanu, kuwa nyuma bita kuwa nyuma saa 12 ndi mu nzu ndi bujye mu isabato ukarya ibikonje mu gitondo. Imana igumugisha nkajya mu bigisho, nkajya mu mitwe, nkajya mu nkiga n'amigisho nkabikora ariko ndarwaye. maze kurwara abambonaga bano bantu bambona kandi mu by'ukuri ndabyibuka ko naba nicira urubanza narwaye nta muntu ahemukiye, cyanagiye no muri bwa busambanyi no mu businzi narwaye uko ari rusange kandi ngeze kwa muganga nasanze ni giturumbuko ariko nsanga n'abariyo ni benshi barwaye nkanjye no mu bapfumu naho urega n'abandi benshi. tujyanana umunsi umwe ngigoma ku mupfumu w'Igoma bari bandangiye mvuye Tanzania hano bita Geita, niba nikaenda Geita nikaenda Kigoma. ngigoma ndi mu modoka ijwi riramanuka netwa n'umushoferi twanaze niba nawe kumva radio ndabiza ashobora kuyumva arabyibuka. ijwi rirambwira ngo va mu modoka nzagukiza ndi Imana ya Isirayeli, subira iwawe nzagukiza ndi Imana ya Isirayeli. guhera uwo munsi ngarutse mu rugo nza kurota umuntu rushinge ntabwo njya mu banya bwako. noneho guhera uwo munsi ubu wambonye handagenda n'amaguru ariko nigeze kugenda mu nakagare. urabyibuka? wowe si ubwa mbere ubyumvise. noneho nyuma yaho nza gukomeza kurwara kuko nanze kumva ryajwe, nanga kujya mu murimo wamuhamagawe, nanga kuwinjiramo neza neza. nsubira ku kazi navuga nabi gato umutwe ukanje, ntasenga umutwe ukanje, naraka umutwe ukanje, na draga umukobwa umutwe ukanje. turujyanana nza kumenya neza ko iki kintu ntabwo ari Satani wakizanye, ni Imana yakizanye nshaka. umunsi namaze kwinjiramo neza mu nkahindukira yewe nkava no mu badive nkatura Yesu n'umwami n'umukiza nk'inzi nkabatizwa mu mwuka wera, kavuga indimi ngatangira gusenga mu ndimi ngatangira kuvuga. ntabwo nongeye kuri ku mutwe kuko naje kumenya ngo okay iki rero si Satani ahubwo ni Imana. maze kumenya kwa kuri ko ari Imana yanshakaga nta n'umuntu nigeze mvumbwira. oya narasenze ngasenga nkizera nkihangana ubu hasigaye byiringiro. amen. tujyanana niyo mpamvu Pawulo avuga ngo narwaniye gukira, narwanye intambara zisigaye mbikira ikamba ry'ubuntu. rero aha hantu twumve bana b'Imana, abantu b'Imana n'abakirisitu baratandukanye, ni ibintu bibiri bitandukanye. tuva mu bantu b'Imana tukajya mu bana b'Imana. abantu b'Imana ikigeragezo ni rusange, abana b'Imana ikigeragezo nako abana b'Imana ikigeragezo gishobora kuba umwihariko.
bitewe na ya nkuru twatangiriyeho Yeah. yo kwamamaza Kristo ariko abantu b'Imana ikigerezo ni rusange nawe wari uvuze ngo nta dini tubogamiyeho nta n'iryadutumye ntaryo turavuga kuri twe yego no kuri Yesu no kuri Yesu amin no muri studio nuko iyo bavuze ibigeragezo ni urukundo rwinshi rwo gukunda mu mvugo nyarwanda yoroshye umubyeyi wese w'umukire yego ahoza abana mu ishuri sobanura umubyeyi wese ufite icyo areresha abana ufite icyo areresha Yeah. uzi agaciro k'ishuri abana be bariga bahora mu ishuri natwe rero umubyeyi wacu uri we Mana data wa twese ni data wa twese hari ibintu tutari kumenya ku Mana no kuri twe mbonye ko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza noneho kuko kubabazwa kwanyu kw'igihwayihwayi mama wari urateka reka nkubwire igihwayihwayi iyo watetse wapfundikiye isafuriya yaba amazi cyangwa ibiryo runaka ugapfundikira umufuniko ufashe ku biryo ku isafuriya neza cyangwa ku nkono biterwa n'icyo watetsemo urabona ko hari ukuntu upfundura ugapfundura werekeza umufuniko inyuma y'inkono cyangwa isafuriya umwuka ugaruka imbere uhita ukubabura ahantu runaka urya mwuka witwa igihwayihwayi ariko ntukomereka urakubabura gusa n'ubushye burakubabaza ni igihwayihwayi ariko ntacyo bitwara umubiri ariko burya birya biryo bikumenetseho washwanyagurika ariko umwuka ntacyo gutwara kugeragezwa rero ko abantu b'Imana Bibiliya yabyise icyuka cy'igihwayi birashyushye koko birashyushye koko birababaza ariko ntacyo bitwara ntacyo bigutwara bigusigura wowe ariko ari ibiryo bikumenetseho ni ibitabo cy'abana b'Imana yes aho ndasobanukiwe naringiye kuvuga ikirere ndabyara mfite abana ariko abana banjye mbabonye ejo bundi mbonye abana nyuma y'imyaka 5 wasobanuramo gatoya keretse unyinginze ndakwinginze nyinginga impenda ndakwinginze tubabarira usobanure gake ubwo turashaka kugera ku kwishima wa mubyeyi n'undi duteze amatwi tumusubize kwishimira mu makuba yego ako kantu niko dushaka ni ukwishimira mu makuba yego nshaka umugore ndi umukristo mu itorero rya Pentecote ADPR yego mbwiriza ubutumwa bwiza nyobora amasengero nuzura umwuka manura ugahanura mvugana n'Imana nibura 3 mu cyumweru wari ufite communication n'Imana meze neza ndyoshye kuruta icyaryohera uwo ari wese ningiye kuvuga ngo ndyoshye nk'ikintu runaka ningiye kiryoherwa ku bandi basanga kibi biterwa nshaka umugore turabana yego neza mu mezi 11 umugore aranda mu mezi 11 hari ibintu ngiye numva nabyo sinzi niba tuzabishakira ikiganiro ngo abagore bararushye ninde wabashutse ahubwo impamvu abagore barushye nuko akarengane kabo kavugwa kakumvwa ariko abagabo bararushye ku rwego mpuzamahanga kuko akarengane k'abagabo katavugwa tuzabishakira umwanya nabwo mu bigaragaza ahubwo tuzabaza transparency impamvu akarengane k'abagabo katavugwa bagahora bavuga karavugwa ariko burya abagabo bashobora bagira kwihangana ntibabigaragaza Imana rizahemba abagabo kuko barihangana cyane urumva ntabwo umugore wanjye yantaye kuko abaye uw'iki gihe ntiyanantaye kuko ukennye yari uw'icyo gihe ahubwo yantaye kubw'impamvu n'iby'ibyishimo n'imugubwa gitumo yewe nagize ibyago naguwe gitumo shaka neza ariko ndwaza umugore wanjye arasara tumaranye amezi 10 amara imyaka 4 yambaye ubusa ubwo singuwe gitumo n'ibingerageza bitari bimwe kandi tugira rero profete tugira ubuyobe bw'inyigisho z'ibinyoma arega hari impamvu twabahamagaye ari profeta kandi ari nawe evangeliste barakagira twabahamagaye kubera ibyo ngibyo mugomba kudufasha ibyo bigerageza uburyo dushobora kubibamo natwe hari ubuyobe uretse ko bitemewe nyine ariko byemewe twaburwanya dukoresheje imbaraga z'amaboko yego hari ubuyobe bwadutse buvuga ko nta muntu w'Imana ugeragezwa nta muntu w'Imana ukena
nta muntu w'Imana ugenda n'amaguru nta muntu hatariho n'ikindi cyitwa kugeragezwa cyakubaho ariko Imana ikagukunda ntabwo kugeragezwa bikuyeho urukundo rw'Imana ahubwo kugeragezwa bitera kurindwa n'Imana. Yesu ashima. Amen. Ngo birangire umugore arasara imyaka 1. Ubu tuvugana mama Aurora warabizi cyane mfite inkovu z'umugore ku maboko ku mubiri ndazifite dore ndazifite zose. Asumuto ari kubyumva uretse kubyumva ine arayimara yambaye ubusa atabuze imyambaro. Ine ndayimara nta mugore. Ine ndayimara umugore ari Karayesi. Ine ndayimara umugore wanjye yirirwa nyagirwa mubona. Asumuta yagize yavuga ngo hari amagambo twumva profete nawe ahita abisonga arabihorahoza. Amagambo twumva mu kigeragezo niyo mabi naho ubundi bigeragezo byacu ntacyo bidutwaye. Ntacyo bidutwaye si kuko twishimira no mu makuba yacu. Twebwe twishimira mu makuba yacu. Ariko hari akantu keza navumbuye buryo ukuvuga nawe afite abandi bamuvuga ajye uhumura. Ahubwo barakagira ikintu kimbabaza mu buzima nuko bakuvuga n'ukuzi ntakuvuganire. Nicyo kintu cyambere n'ukuzi ntakuvuganire. icyo kintu cyo kimbabaza kuba yise y'umugabo ko umudamu we yasaze nagera ahantu bakavuga bati uriya mugabo niwe wataye umugore mbizi neza simvuganire barakagira yego ndi umwanzi w'ibyiza dore umwanzi wo kurimbuka ndi umwanzi wo kurimbuka yego utazagufana utazagufasha bikomeye azagufana bikemutse. Ubu rero uyu munsi wa none birakomeye ntawe udushyigikiye. Yego. Uyu munsi wa none birakomeye ntawe utuvuga. Uyu munsi wa none birakomeye buri wese yadufasheho ijambo. Uyu munsi wa none birakomeye ariko umva icyo birivuga biravuga ngo njyewe nzagendana namwe mbaruhure ku bwanjye nzabyikora kubwanjye kubwe azabyikorera nta kizatuma. Twebwe duhagaze muri nta kizatuma izina ryanjye rito. Utazagufasha bikomeye gutya ejo bundi azagufana bikemutse. Nicyo gituma ubona ibintu abantu bose bakubwira yo mukozi w'Imana warabyibushye disi mukozi w'Imana twarabisendeye cyane mukozi w'Imana ariko igihe wanyuraga ku iduka ry'ushonje yaravugaga ati Imana imfashe ntamenye ko nkorera ntiyinjiremo hano. Ariko uyu munsi abantu barifuza ko wajya iwabo byarakemutse baragufana ariko kwirimba umuntu arijyana. Cyo gituma dukwiye guhakanya Yesu. Subiramo kwirimbi ibintu byose ubu ndaza kujya ndi kukwinginga niyo mwaba muri impanga kwirimba urijyana. Ako kano wakumvishije ngo urijyana kwirimbi nta muntu n'umwe uguherekeza. Asumuta aricyo bivugaho wowe ndumva uri gufata. Ese ndarangiza imyanya nashaka kuvuga. Urakomeza. Mama Asumuta n'ubu utari na mama nakazi kawe ubwo nawe twakugerageje. Mama Asumuta karibu. Ndibutsa abantu ko turi kumwe na Asumuta ku murongo wa telefone kandi nawe turi kuganira turi kumwe live. Akaba ariyo mpamvu nawe Asumuta agira icyo uvuga mbere yuko evangelist akomeza. Yego. Ukuvuga nawe abafite abandi abamuvuga. Mu kinyarwanda niba y'umuntu habundi. Ntabwo wabiyoberwa. Kubaza umuntu ngo nturashaka kandi ubibona ko atambaye igitenge. Wenda nkamwe b'abahanzi mukunda no guhura n'icyo kigeragezo ugasanga bari kukubaza ngo ese bimeze bitejo ugasanga barashaka kumenya amakuru yawe cyane kandi bazi neza yuko amakuru yawe akagombye gutambuka ku mbuga hose ndetse no ku maradiyo menshi. Yego. Yego.
ni ngombwa ngo umuvomemo cya kintu mvuge kinakurusha umwana kwe. ndagira ngo evangeliste akomeze abanza asoza akantu yari yatangiye atubwira ku buhamya bwe gatoya, noneho nk'uko namwinginze akabinyemerera twihuse. icyo nashakaga kuvuga jewe nabaga mu mubare, nabaga mu bacuruzi bato, yego ariko nitwa umucuruzi, ari umucuruzi, nanasenga. yego ntabwo gusenga bikwiye gukora n'imirimo. umugore asara ryari, asara akibyara, umwana arapfa amaze iminota 4 ku isi, njya gushyingura umwana nyina ari mu muhanda, ngarutse ndamubura amezi 6 arashira. abazi inkuruze bamutoye muri Nyabarongo yagiye kwiyahura. amakuru numvise hanze nayambwiraga uririrwa wirukanka inyuma y'uriya musazi kubera iki? ubundi gutsinda ikigeragezo ni iki? gutsinda ikigeragezo no kwihangana mu kigeragezo ni ugusuzugura. umurokore utaragera ku rwego rusuzugura ibigeragezo bizamuvunira umuheto, bizamukubita, bizamushwiragiza, biragusaba gusuzugura ugashira isoni, ariko bitari mu bantu. cyaza ukakibura ati n'ikindi gihe nkwiyame, si ubwa mbere nkubona, uranse kuko wansanze, ukagisuzugura utyo. ariko igihe cyose tuzibanda ubwo ndabyita ukomeye amata mu izina rya Yesu. reka nivugire ibyo nashaka bivuge. umugore ariruka, ibi tuvuga ngo amadini, idini ni idini, Yesu ni Yesu, Yesu ni Yesu. idini ni umurongo mbarizwamo, Yesu ni ubugingo bwaho nzajya. yego ntabwo kuvuga ngo idini, nta muntu twapfa idini ngo urubaha, ibyo birakureba. nanjye aho ndi nahasanze niyo sijya wahazanye, sinzi ibyo bubakiyeho. igikuru ni uko iheza hanshinze akambwira ati mwana wanjye mbaho. abantu bose nari mfite banshiraho. ubu hari abantu bafite isoni z'uko batajya no mu muhanda ngo batabaseka. uwanseka nsuzuguye yaba nsunikira ku mwami wacu. igikuru ni uko Yesu atavuye muri iki. yego uzi ko nigeze kujya kwa Karayesi, ndimo ndategura umunsi wo kuzashima abantu bose bamfashije mu byago. ndashimira abantu bose bamfashije mu kibazo, ariko ndanagaya abansonze muri cyo. kugaya se birangwa n'abagaya, nta kibazo. Bibiliya irambwira ngo nuko rero nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwa ibyasezeranyije. nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe, muzasaba icyo mushaka. mbwira Imana nti Imana, uyu mugore dusezerana wararebaga, haba mu nzego zose zibyemera nagiyeyo. shitani njya gusaba uno mugore wari uhari, niba warabonaga umukunzi icyo gihe wari kumufata, ni nabwo yari ameze neza. uyu munsi wa none ntabwo nakurekura ngo umufate. Uwiteka yarambwiye ngo niwe intege abananiwe nutishoboye amusubizamo imbaraga. nanjye ndananiwe, ndashaka imbaraga z'Imana. ikindi kijya kidusenyera cyangwa kitwica ni ukutabika ijambo ry'Imana. tukumva ibintu byacu bizarangizwa na bakuru bacu, barumuna bacu, mama wacu, ibigo runaka bakuru bacu bakoramo, tukumva n'ibyo bibazo bizarangira. ariko wapi wabataragira ikibazo. yes uwo nguwo uvuga ngo data marume mukuru wanjye wabataragira ikibazo. noneho ndavuga ni mwami Yesu, mbaye uwande. fata umwanya, subira mu masezerano, subira mu ijambo ry'Imana. sanga ijambo ry'Imana rirambwira ngo nimusenga ntimukamere nk'indyari, mube mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru, icyo ushaka kibeho. ndavuga nti ibi bintu ni wowe wabishatse cyangwa se wowe wabishatse? numva mpamanye n'umutima ko ibyo bintu ijwi ryarambwiye ngo kuko nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si ibibi. ndavuga nti Imana ntikeneye intambara iwanjye. noneho mwibuka ko mu Befeso havuga ngo nuko rero ibasha gukora cyane iburuta ibyo musaba n'ibyo mwibwira. ndavuga ni ko hari ibintu dusaba Imana ikabikora, hari n'ibyo ikora ibasha. ariko noneho Bibiliya ikongera ikambwira ngo ntimuhere ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa. ndavuga ni mu buntu Imana yampaye nsengera n'abantu, reka nanjye nsengera umugore wanjye ashimitse. amen. umugore wanjye narasenze amazi ashiramo,
ndirukanka kuri stade umujyi nzenguruka Nyamirambo ndirukanka nkubita abasimu ndabiyamye mumvire ku rugo n'ikindi gihe ntimukamenyere Uwiteka niwe Mana n'ikindi gihe reka genze gutanga agasoko ariko ndabyumva amaga mwana wabuze simisi tarabi ndiruka ijwi rirambira ngo barakaje icyo ukoze kinkuye ku ntebe yanjye mu ijuru ngukirije umugore n'urugo rwawe rurabaye Bibiri iravuga ngo yewe shitani we kuko waneye guhora yobagatsi hari n'igihe tuzira gatsi k'ibirego bya shitani ngo Imana ishumbusha Yobu imuha ibikubye bya mbere imuha ibya nyuma bikubye bya mbere ho kabiri umugore wanjye arakira arataha ngira ngo ni amahoro amen tumara umwaka ngira ngo ni amahoro arasaba aratwika arabya amazwe umwana amaze kwezi muri standard bavuye kumwandikisha ku murenge mu Nyakabanda umwana apfira muri tagisi bamutahana bose wa kabiri Bro dufite abantu Mana warambabaje ndapfuye ibi bintu wankoza ni ibiki ndagusetse wayikura ese ngo wakunyereka ngo wakugira nge ngo nanjye mbe wowe ntiteze kuba wowe Namemukiye ibintu bwiraza umuntu binavuga Imana ijuru ni Imana arabizi kuko kugeragezwa ko kwizera kwa birangira umugore akiza umunsi ni muzima arabyibuye arambaye ari mu rugo niwe tukibana twarongeye Imana iratunezeza dufite abana barenze umwe ariko se Gentil umukozi w'Imana ibintu byamubaye hari icyaha wumvise mwatubwiye ngo hari igihe ikigeragezo cyiza atari icyaha wakoze kandi maze kubyumva neza ko kubona ikigeragezo ntaho bihuriye n'icyaha ahubwo ijambo rito nta muntu ku isi urageragezwa nka Adamu na Eva babyaye abahungu babiri umwe akica undi ariko bwa mbere babonye bapfuye batarabona uwashinguye uyu we bapfiraga mu itagisi ariko yari nabonye n'abashinguye yabonye n'abapfuye yenda nasa ntiyari ahari ariko tekeza Adamu na Eva babyaye Kayini na Abeli Kayini akica Abeli batazi gushingura ariko wamuga batazi guhamba ese Abeli yabaye inyo ese yabaye ku gasozi imisinga ese yabayeho bingana bite barajugunya aho bano bantu baragerageje ababyeyi twese twarabyaye sinzi mwese mwarabyaye umuntu wabyaye umwana abarengeje urukundo ibindi byose biba notekereza mubure utarabona ibindi byabaye nta wundi uramubura utarabona abapfuye wagapfa akicwa n'undi muvandimwe ari ubwa mbere baragerageje aho rero ndabona kwijambo nabwira umukristo nyawe nabwira n'umupagani nyawe bungira ijambo rifasha mu buzima ritajya rituma mpungabana ijambo bibaho ijambo bibaho amahoro ijambo bibaho imodoka ziragenda bibaho bakambwira Kanombe bati ko usanga wenda n'akagare ndagenda nako kubera iki bibaho ariko se profete reka musome ikiganiro ndaguheka ibyo ni byo jambo ry'agasuzuguro k'ibigeragezo umugore yasaze bibaho uretse nk'abandi baba mu muhanda umugore wawe yasambanye bibaho ubu nta kintu gishobora gutuma bibaho tatanga imbabazi ubwo ndagira ngo rero nyakuba profete hitumera abantu ijambo ryitwa gusuzugura niryo bibaho uransuzugura bibaho narwaje abana bibaho nahombye bibaho ariko noneho rwose umunsi wabaye bibaho ushobora kumara iminsi 40 utari ushobora kumara amasaha 40 utanywa amazi ariko ntiwamara amasegonda 30 ubuze ibyiringiro ujya kuri etage ariko ufite ijambo bibaho uri umukristo nyawe ufite ijambo abakristo barageragezwa bibaho uri umukristo nyawe harabonye numva akavuga ngo ngiye ngo riratorero se ngo mangiye kwishakira Imana ra ngo bundi se abantu mbashaka wiki ugasubirayo ukora iki pastor wacu nawe asigaye ameze uku nguku ukajya ushaka iki ushaka kwigerageza wowe ni wowe uri kwigerageza ari Imana ugerageza wowe uzi ko akwanga ntabwo uzi ko utamukunda wagumye wawe icyakabiri kwijambo asumuta yavuze nta mukristo numwe rutoki numwe wera wirabura wemereye gusonga mugenzi we ijambo ry'Imana riravuga ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu asumuta ndamubaza ngo ntarashaka ngo mushake uramubaza ngo ntarabyara umubyarire urambaza ngo akami ko uruhara rwaje niho wabona uruhara se
urabaza barakagira hese barakutara abapasiteri none se niwe muvuga ubutumwa nyuruhari Yego. example ndi kuba biba urabaza gentil ese gentil none wowe kusiga kwendurira none se ninjye wanyurira bwa mbere uracyakora ku nkoramutima ntarajya kuri uraza kuri televiziyo what's happened ufite ikibazo cy'uko utazi ijambo ry'Imana biba mubwirane zaburi n'indirimbo ana we uwo niwe mukristo nya mubwirane zaburi n'indirimbo wowe nkunda kukwandikira buri gihe ndabizi arumva hari ijambo riguca intege ndakwandikira kare kubera iki ijambo rinca intege ntaryo mfite kubera mfite benshi banca intege njyewe rero ngomba kwibwira neza biba cyane kwihakeye yewe urashonje ndahazi mu mutima kwishima no mu makuba no mu yacu makuba yacu kwishima nta mpamvu yo kuvuga ngo barakagira umugore we yarasazi ngo nawe agenda avuga ngo yewe mudamu wanjye yarasaze mu nzira no bibaho utavuga gutyo se nkakubwira hari uwigeze kumbwira ngo ariko ngo buriya ugendana n'umugore wawe wumva umeze ute numva ameze nk'uko mba meze turi kumwe ameze nk'uko mba meze turi kumwe urumva ubundi se arakubaza ngo wumva ameze ate kugira ngo yongereho ikibundi tugendane cyangwa se mumuhe rero bagenda nicyo nakubwiraga abantu b'Imana n'abakristo baratandukanye imyaka tugezemo nubwo umukozi w'Imana akagira avuze ngo hari ibyo ngo twarwana n'imbaraga ndagira ngo mubwirire kuri radio n'ababyumva babyumva niba yobowe na mwuka we yego nahaguruka rwanyigisho z'ibinyoma yes dusigaje iminota mikeya rero kandi tugomba gutanga umurongo hari abantu benshi cyane bakomeje guhamagara turi mu kiganiro dukomeza kubihorera ariko turabibutsa ko nimero za telefone 078 76881 cyangwa se 0728107100 ukabugeze kuri radio Inkoramutima noneho uri buze turamwakira Imana ibaho umugisha ariko turakomeza tuganire turi kwegereza umusozo kugira ngo batubwire uburyo umukristo akwiye kwitwara mu bigeragezo nubwo igisubizo kimwe twakomye kukibona ko bibaho kamwe muri byo twakabonye no gusuzugura ikigeragezo no kugisuzugura no kwishima birimo no kwishima mama sumuta kwishima birimo kamubwira impamvu kwishima birimo igihe cyose iri jambo ryanditswe muri we ngo bibaho yego wowe urishima kubera iki umubabaro wawe iyo ubaye muri wowe uguhindukira ibyishimo igihe runaka ariko iyo umubabaro wawe usohotse abandi bakawubona niho bagusonga noneho iyo ufite umubabaro wawe muri wowe ukamenya ko ufite data biguhindukira ibyishimo igihe cyose bikwegereza Imana kandi mu mutima w'umuntu ukunda kwegera Imana habonekamo ibyishimo ariko mu mutima ukunda kwereka abantu ibibazo habonekamo umubabaro noneho reka mbahe ibintu bike maze nsozeho ibintu yenda byagufasha kubaho muri bwa buzima wa mukristo ikintu cya mbere kigomba kubaho mu buzima bwawe ni ibanga ry'igeragezo ufite ukagira ibanga mboneraho n'abamama basigaye banga kurera ingo zabo bakajya birirwa kuri TV kuri YouTube channel ejo kumva ingo zasenyutse abadamu ntibakigira muri make yabirwa kandi ari abakristo bitaranga kandi ari abakristo ni ubuyobe nibwo bwa buyobe kutagira ibanga niko kugusunikira abagusonga icya kabiri ni ugusenga icya gatatu ni ukwihangana icya kane ni ukugira ibyiringiro iyo waje kwihangana hazamo ibyiringiro bivuga gutegereza ugategereza ko cya kintu gikurwaho ariko iyo uzi neza ko ufitanye umugabane wawe n'Imana muri wowe ayo we ntabwo urira janti ntabwo urira barakagera tugirira profeta kandi abakristo rero b'uyu mwanya turimo muri 2021 dufite abakristo bake ariko dufite abasenga benshi abitwa ko basenga benshi dufite abakristo bake dufite abasenga benshi amprise nko mu Rwanda abantu bose bafite amadini basengeramo ariko abazi icyo ubukristo aribwo ni bake niyo mpamvu bababazanya niyo mpamvu basongana niyo mpamvu bakomeretsanya kuko bakagombye kubwirana amagambo y'indirimbo ya Zaburi soreza kuri iri jambo umuntu wese ndetse n'abakozi b'Imana baraho umuntu wese ujye mu mutima wawe wibwira amagambo meza kuko abakubwira mabi barahaye n'abo utazi barahari
wowe jya wibwira amagambo meza kuko muri Yohana igice cya mbere muri Yohana igice cya mbere haravuga ngo jambo yahozeho yahoranye n'Imana ngo ibyaremwe byose byaremwe nawe kandi uwo jambo niwe twahawe mwibuke ko ari we twahawe rero iyo ijambo ryiza ribaye mu buzima bwawe ukavuga ati ndi muzima ndi umukire urugo rwanjye ni rwiza abana banjye barakomeye niyo naho baba bakunaniye nzashaka nzubaka kabone naho ibyo biba bitaragera ubu uri kurema ibyiringiro muri wowe kandi ubu uri kurema ibizaba muri wowe jya ubikora kuko abakuremamwo ibibi bo barahari ibyo bizakuremera ibyiringiro kandi bizakuremera kuba amahoro muri bibaho hari uwanditse arabaza ngo ese n'ubushize ashobora kuba ari we waduhaye ikibazo ko mbonye kiza gisa nk'icy'ubushize arabaza ngo mbese ni gute waba mu kigeragezo waba mu kigeragezo ukijijwe kandi ugeragezwa n'uwo mubana ni ukwihangana intwaro ya nyuma y'umurokore umukristo ni ukwihangana iyo kwihangana kubuze kwiyahura biri hafi kandi ahubwo mukozi w'Imana umuntu ugeragezwa n'uwo bari kumwe aho niho ugomba kugeragezwa nyine aho sasa ni hahandi wa mama yadusomeye ya jambo aho niho ugomba kureka kwihangana kwawe ugasohoza imirimo yawe kuko iyo hataza kuba uwo nguwo wari kugeragezwa hayigaragezwa wari kubona noneho tugikomeza hari ibintu ndumva bimaze kundusha imbaraga aho ngaho ho wamugiriye ihe nama kuko hari igihe ikigeragezo kimara igihe kirekire yego ugasanga za mbaraga wari ufite ukitinjiramo ziragenda zigushiramo nageze twagiye ahantu mu ishyamba imyaka 4 abantu bari mu ntambara kugira ngo babohore igihugu barakoresha jenoside yego gusenga kwawe nongere mbasubire mu ijambo gusenga cyane ntibikuraho ikigeragezo ndakuraho ahubwo bitera kurindirwa muri cyo Imana igumugisha gusenga cyane ibyo bizana kwa kwihangana yego kuko hari ijwi wumva muri wowe rigutera kwihangana rigutera guhumurizwa buriya hari ikintu abantu bagira nta muntu watuma wihangana nta muntu wagusubiza mu ibyiringiro nta n'umwe ariko ijwi ikura mu masengero ijwi ikura hahandi urira bituma wihangana none se iyo ageze aho avuga ngo ndumva naniwe aba yatsinzwe none se hari wahindurwa gutsindwa ariko profe munibuke amoko y'ibigeragezo hari igihe uyu muntu aba ageragezwa ariko ageragezwa na shitani kandi ari umukristo ibigeragezo rero biturutse kuri satani bikwangisha Imana ako niko nashatse kuvuga kare nasanze musa naho mwatangiye ako niko nashatse kuvuga kare niko twari gutangirira biterwa n'ibigeragezo uyu mukristo afite ese biva kuri satani ese biva ku Mana no aho rero niho umenye ese biva kuri we ku giti cye biva kuri we ku giti cye reka nkwenga urugero ruto yego hari igihe wavuga ngo Imana turayirenganya Imana twahinduye umunyonzi umukanishi w'amagare twayihinduye hari hepfo igare ryawe ripfiriye aha hari hepfo umunyonzi ugavuga mugasenga Imana igare ryanjye genda urikoreshe hari umukanishi noneho nanjye nibye baramfata banjyana muri gereza kandi ngasengera iminsi 30 muri gereza ngo Mana mvana muri gereza reka iminsi yawe irangiye uzavamo igihano baguhaye niba ndakubabarira ni amahirwe noneho nicyo kigaragaza umukozi Imana avuga twishiraho ubwacu tukiha ibyo rero ntibitangwa n'Imana bihanwa natwe Bibiliya iravuga ngo Satani nta kintu cyamuzanye kwiba kwica no kurimbura banza umenye mbese Satani ari kukwiba icya kabiri wongera umenye ngo mbese Imana iri gushaka kugukura ku rwego igushira ku rundi reka nsoreze kuri ejo bundi ndatse gusenga ndi mu minsi 40 mu nzu ngiye nsenga mu ngani nari kwandikiye ndabwira Imana kuko wankoresha muri kino gihugu iki gihugu kimeze gite ibwi yamanuka rirambwira insanga umwuka arambwira ngo ngukoreshe arambwira ngo wowe nkoresha ko nkurimo urambwira ngo ngukoreshe kandi nkurimo wowe kora ndakora kuko nkurimo sasa muri makeya bagiye gusaba ibyo ufite none kitavuga niki ikigeragezo turimo Kigali cy'amatorero gufungwa n'ibiki hari umwanya abakozi b'Imana batari barabayemo wo kumenya neza ubusabane n'Imana nituva muri ibi rero ijambo ngiye kurivugira kuri radio rebe nk'ubuhanuzi 70% ry'abakristo bazava mu rusengero 30% ry'abapagani bari hanze bazaza mu rusengero
10% ry'abashumba bazagwa. Yego. Nako kandeke 10%, 90% ry'abashumba bazagwa. Yego. 20% ry'abana bamaze kumenya neza Kristo nyawe bazaba abashumba. Yego. Kubera iki? Abashumba twari dufite ntibari bazi kugeragezwa. Ngo bageragezwa bate? Barahagurutse bamwe bavukiye amadini abandi akajya ku musozi akaza hanura. Akaba pastor kubera Yes, yahanuruka muri agashinga icyumba mu rwego n'abantu batanu ngo ni pastor. ngo ni pasiteri nibyo bamuha imodoka bati yakoze. Reka noneho matorero afunga. Reka noneho babandi wigishije ko buri kigeragezo cyose gikugwaho n'amasengesho. Reka covid nanibwe kukugwaho n'amasengesho. Uzabasubira imbere babwira ngo noneho ikigeragezo cyose gikugwaho no gusenga. Sibyo. Nyuma y'ibi rero turimo twumve noneho nicyo cya kigeragezo Imana itanga igaha abantu kugira ngo bamenye noneho nyayo Imana ni iki. Turi kwiga nituva mu ishuri tuzamenya neza ishuri. Hazaboneka batsinze abatsindana, hazamenya abazi kwihangana. Hari ngabaza ese ko naravugaga barakabwira ni gute buri mu Kristo atanga kimwe mu 10. Nabangiye nko kuvanga ariko kakivuga ni gute buri mu Kristo atanga kimwe mu 10 mu rusengero. Twese buri mu Kristo wese mu mudugudu afite asengero. Igihe cyo gutanga ibyo kuri leta ikaduha ibyo kuri tukarenganya leta ngo ntiyaduha ibyo kurya muri guma mu rugo. Buri torero ryo mu Rwanda buri mudugudu wo mu Rwanda uri mu itorero amatorero arusha abantu bwinshi abantu buri torero rifashe buri mu Kristo waryo w'umukene w'umushonje urimo rikamugaburira. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo mwibikeho inyenzi n'igisigaye si mwijuru ni mu itorero. Igihe umushumba wese rero yafashe cya 10 twamuhaye agafasha ba bantu bari muri guma mu rugo muri make hari ikintu yakoze yabasubije ibyabo batanze bwabo bwa hamwe Parfait bibiri byita kurazi hinga. Naraje hinga ku wundi mwaka arahinza areza. Noneho rero abantu bari bameze uko uyu munsi bari mu ishuri ryo kumenya umushumba ninde. Ese kuko tumwiye kumuri icyacumi. Ntibari abanyarwanda ntibazi gutandukanya apotre intumwa umushumba babashira mu magarade. Umwe ni general no abantu izo mpano zose zirangana zinameze kimwe. Noneho ubu niho bagiye gutandukanya umushumba nyawe. Umushumba wataye intama ntazagaruka imbere y'intama. Waziriye nawe bazamutera amabuye. Yego. Umuvuga butumwa babwiye ubutumwa bubishe busharira buberekeza ku byiza kandi harimo nibibi atabahishurira iyo nzira y'ibibi ntazasubira kuba. Muri makeya we yarababeshye. Byesi tuvugisha ukuri nk'umuntu wari warabwiye barakagwira mbere agikiza bati humura muri Yesu birashoboka. Uzabona akabona umudamu warasaze umwana warapfuye akabera rapfuye barakagwira. Ninde wakongera kuza kukubwira ngo muri Yesu byose birashoboka uretse mwuka wera wenyine wo kuza akaba kuri wowe. Wowe nuko utazi bamwe bavuga ngo ni igihano cy'Imana. Wabye byako none ubu Imana impanira mu mugore wanjye irantinya. Nsubiza Parfait yivugira basi ntacyo gutwara. Ntabwo nyivuge ko ntabwo ndi umuzire ntabwo mvugira Imana irivugira ubwayo. Imana irivugira kubera iki twongere gusubiramo n'ukuri ubutumwa bwacu bwiza. Turi mu butumwa bw'ubuntu bumeze gute ntabwo ari ubw'umuntu bwo gukora icyaha ubuntu busage ahubwo turi mu butumwa bwo kubwira abantu ngo nimwakira Yesu umwami n'umukiza mufite ubugingo buhoraho muzanadendeza. Kubera iki ingumi nakariye y'uyu mugabo sinzayirya kubera yakiye Yesu. Uyu mumama wakandoze ntazandoga kubera iki yamaze kwakira Yesu umwami. Abo nibwo butumwa turi kwabo ariko si ubutumwa bubabwira n'inzego za leta zakorohera ariko si ubutumwa bubabwira ngo muri Yesu uzabona inzu se uzabona inzu yahe iyo bamayora ubwo nibwo butumwa bwahereye mu mwaka w'2000. Mu minsi ishize nta guciye mu ijambo hari umuntu Imana yaramubwiye inzu noneho arangije aragenda arituriza Imana ikajya imuha 300,000 ikajya imuha miliyoni akayirya akayategwa Imana yamubwiye inzu. Mu by'ukuri agiye kwishyuza Imana inguramanuka amuvuga ngo nta na rimwe ntaguhaye inzu ariko wananiwe kuyakira. Ariko mukozi w'Imana mukozi w'Imana barakagira tugomba no kubwira abanyarwanda ijambo basigaye bahanurira isi. Yego. Ugahanurira isi ukerekwa iby'isi none wowe kuba ukifata akamu kabubwira inzu uzayinyubakira se niba unayimanuye unayima si ibyo ubwo n'ubuhanuzi bw'abana. U Rwanda ruracyafite n'ubuhanuzi bukiri abana. Uzajya muri Amerika saba abari bose babanje guhanurirwa.
uzakira imana avuga ngo uzakira icyo nicyo nabwiye imana avuga ngo mana n'ubundi ari ntabwo nzabwira umuntu ngo azakira n'ubundi uri umukire uri mukize nona tubonye abantu benshi bakize kubera iki niba uzi imana koko nk'abarakaye ubuhamya bw'umugabo narabwumvishe ariko mwumva kuri radiyo ntaramubona ubwo yakubita inyamirambo muri stade agenda narabwumvishe niba koko uzi imana yigaragaza nka yeri tukujyanira rero ntabwo imana yaguha inzu ngo nibaguha miliyoni ugure imyenda nibaguha 300,000 ugure telefone nibaguha inzu za telefone y'ibihumbi 700 inzu za imana yakubwiye inzu za kandi ikibanza ni 400 kandi ikibanza ni 400 izava ugahora wishyuza imana ngo yakubwiye yenda twabaye nk'abatandukiye oya nta kibazo ariko ikigeragezo ku mukristo wamenye kristo ibigeragezo tubona nutabona ikigeragezo kivuye kuko guhakanye kristo ukabona ikigeragezo gisanzwe nk'icyo barakagwira yavuze nanjye n'abandi uzavuge ngo ibi bibaho mu basilamu bazagutera amabuye aho rero ikigeragezo cyawe kizagutera ibyishimo ariko ibindi dusigaranye none ahangaha bibaho wikwivovota wisakuza winatukana wihungabanya umutekano wihungabanya n'inshuti bibaho tukiri aho ngaho hari ikintu nkurikije ibyo mwavuze nabonye ko harimo ikigeragezo n'ishuri ishuri rero numva ko hari ikintu nanone mwabwira abantu bakiga bagashikama bakiga kuko nka Dawidi urebye nka cya gihe Dawidi yagendaga yihisha Sawuli amuhiga hari abantu yagiye ahura nabo muri bariya abantu Mahanayimu abantu ngo bari mw'imyenda ngo bari mw'iki abantu bagendaga nabo bafite ibibazo abo bantu baje kwiyegeranya bari mu bantu batangiranye nawe baba ingabo ze ni ukuvuga ngo muri uko kugeragezwa no kugenda yihisha agira gute hari ibintu yahigiye yanahuraga n'abanyabibazo nkabo bakaganira ariko noneho bumva muri uko kuganira bagenda biga noneho bakahakura amasomo azabasunika mu kindi gihe kiri imbere cyangwa dufashe ziriya ntambara agendaga arwana ari mu ishyamba nyine arwana n'izo ntare n'idubu zikamutinyura kujya kurwana na Goliyati gutinyuka nagira ngo icyo kintu mugishimangire kuko hari igihe umuntu abona uwo mwanya nyine w'ikigeragezo umuntu agahora mu kwitotomba agahora mu kuvuga mu gucira abandi imanza ngo ntibamfasha ntibagira gute ya masomo ntabashe kuyakurikira neza ngo azahave afite imbaraga amahorore mu ijambo rigufi ubundi iyo wabonye ko winjiye mu bigeragezo ugabanya abantu iyo ubonye winjiye mu bibazo aho kugira ngo wirukanke cyane mu bantu ko niwe ubiteza ahubwo urabagabanya muri make uzaharanire we kwishakira imana n'umugisha ku mana kwishakira igisubizo abanzi bariza iyo wirukanka rero ushaka inshuti mu bibazo urushaho gukaza kuko ubwiyabwira undi ukongera ukabyumva ahantu uva mu kigeragezo wagize n'abanzi wowe ufite abanzi wikururiye icyiza rero ugabanya abantu icyo rero twagira ngo duse n'abasorezaho ni igitabo cya Efeso gitanga inama nziza igice cya 6 umurongo w'10 baravuga ngo ibisigaye bene data mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi ibyo bisigaye wowe ugize amahirwe ukibyumeka birasigaye ibisigaye ku byangiritse ibisigaye ku byakuvuzwe ibisigaye ku byo utabonye ibisigaye ku marira warize komerera mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi hanyuma bibaho suzugura bibaho Imana ibaho umugisha kitufu reka rero turashimire mwabanye natwe neza kandi mu by'ukuri mwakoze nibutsa abakunzi ba radiyo inkoramutima ko twari ku 102.1 FM nkaba ari njyewe na Rujanti na mama Aurore twari turi kumwe n'abatumirwa ibumoso bwanjye nayo ndi kumwe na Profeta Kame ndetse iburyo bwanjye hari barakagira Pascal mwakoze cyane Imana ibaho umugisha kuri murongo wa telefone twari turi kumwe na Asumuta Muganwa nawe reka tumushimire Imana ibaho umugisha Muganwa agira umugisha rwose yakoze kandi ibisigaye bene data by'ukuri byose byo kubaho byose byo gukiranuka byose by'ibiboneye byose iby'igikundiro byose n'ibishimo byose niba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe aba ari byo mwibwira reka twakire Profeta kandi n'abadusengera ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo wabanye natwe mu kiganiro
uhe buri muntu wese ubabaye umuhe kwihangana kandi umuhe gutuza kandi umuhe ibyiringiro. Nsengeye igihugu cyacu cy'u Rwanda, nsengeye amahanga ari mu bibazo muri iyi minsi, ibibazo bigoye bya covid. Ndabasengeye kugira ngo bahe kwihangana kandi bahe gukomera no gushikama kugira ngo wa munsi tuzambike ikamba ryo kwihangana mu izina rya Yesu. Amen. Shalom.